Ikaze cyane, wakoze kubana natwe kuri The Fina Topic. Niba warakoze subscribe, komeza kugubwa neza, wakoze cyane. Niba utaranayikora kandi nawe ukurikira ibiganiro byacu, komeza kugubwa neza. Uyu munsi rero tugiye kugaruka ku izina Doreen. Doreen ni izina rifite inkomoko mu rurimi rw'Ikigiriki, risobanuye Imana ituruka ku Mana cyangwa se impano y'Imana. Doreen ni umuntu utoroshye kumumenya no kumusobanukirwa. Doreen yita ku bantu kandi akunda abantu cyane. Doreen ngo aranariza cyane, ni umuhanga kandi ashyira mu gaciro. Doreen akunda ibintu bigaragara neza kandi bihenze. Rimwe na rimwe ngo Doreen ntabwo akunda kuba ari kumwe n'abantu cyane. Ba Doreen kandi akenshi uzasanga ari abantu bakunda iby'iyobokamana cyane. Doreen kandi kenshi ngo aba agira isoni, acecetse kandi yifata kenshi. Doreen kandi ngo ntabwo ajya apfa kwizera abandi bantu cyane. Doreen ngo akunda ubwiza bw'ibidukikije. Doreen kandi ngo agira ibanga cyane. We yari Doreen twagarutseho uyu munsi. Niba nawe ushaka ko tuzagusobanurira izina, jya hasi muri comments utubwire. Kandi niba witwa Doreen, turagusuhuje cyane, ukomeze kugira ibihe byiza.